dukomeje kuba ikaze mwebwe mwese muri kumwe natwe ku Kwizera Yesu TV nje ndi J.Clement bajemahe twongiye kugaruka tugarukanye izindi mbaraga kuko tuva mu bwiza tujya mu bundi umuntu ntabwo agomba guhora ahantu hamwe haba mu myumvire haba mu mitekerereze haba mu miterere y'umubiri haba mu migendere ahantu hose ubugomba guhindura kugira ngo ugende ugira ikintu ugende wagukaho mu ryo umwe ku bundi Televiziyo ya Kwizera Yesu TV irahangaha hano tujye gukora ikiganiro n'ahantu heza cyane ariko mbere yuko tuvuga turagiye kwakira umutumirwa wacu umutumirwa wacu twamwakiriye twamutumiye nanone yagarutse dusanzwe dukorana ibiganiro tujye gukorana ikiganiro kikomeye cyane cyangwa se buri wese yagirira amatsiko kugira ngo yumve ese muri iki gihe abantu bitware bate tuyoganda ku kintu kijyanye nuko abantu basenga bitwara bate mu gihe cy'intambara mu bihugu bitandukanye aba mu gihugu urimo cyangwa hirya cyo no muyindi migabane dushingiye ku ntambara iri kubera muri Ukraine aho Uburusiya bwate igihugu cya Ukraine kwe impamvu zitandukanye nazaraza kuzitubwiraho mu ncamake ariko usenga yabyitwara mate abayobozi b'amato n'amadini babyitwara mo bate nicyo tujyogorukaho muri aka kanya turakwakiriye cyane nanone ngo Kwizera Yesu TV apotre Mutabazi muraho neza turabashimiye ko mwongeye kudutumira turishimye kugarukana ku Kwizera Yesu TV na mahoro turashima Imana ubuntu bw'Imana cyase tuva mu bwiza twinjira mu bundi umuntu w'imbere arushaho gukomera cyangwa se arushaho kugenda agubwa neza naho w'inyuma yaba cyase naho muri economy n'ubundi buryo bitaba bihagaze neza umuntu ntatungwa n'umutsima gusa ahubwo uwe imbere imbere yo hariyo umunezero imbere yo hariyo amavuta imbere yo hariyo gufashwa imbere yo hariyo kwiyungura mu buryo bw'umwuka no mu ijambo ry'Imana bundi nta kintu cyababaza umuntu w'Imana keretse iyo asa naho harimo nka kuno televiziyo irimo amashaza iyerekwa ryawe ukabona ririmo ntago uri kubona neza kleroma imbere hawe mu buryo bw'umwuka naho muririmbye ararimbye aravuga ngo iyo naniriwe mu rugendo rwanjye ndebesha ukwizera ibiri mu ijuru imbonera yanjye rero cyasi iyo ndebesheje ukwizera mbona ko hari byiza kandi nkabona inshingano yanjye kuko ngicyo nicyo ndeba abandi bareba ibindi bareba amafaranga afite kuri konti bareba ko abantu babakunze cyababanze nge ndeba what is my purpose Imana yandemeye iki what is my calling Imana yampamagariye iki what is my assignment ni iki ngomba gukora what is my vision ni iri herekwa iyi ibyo bintu mbona bihagaze neza usanga nishimye simbuka kivuga ariko ibintu bivuze nabyo ni bituma rero ntababara nkuko abandi babara ariko ibyo bintu bivuze byose zabigarukaho numvise nta mu kiganiro kiryoshye noneho se kuki udatekereza ngo ni gute wakoresha metodoloji kutayishyizemo ngo metodoloji kugira ngo mbigireho cyangwa mbikore ibyo byose nyine mu iyerekwa hazamo na goals intego hazamo strategy uburyo cyangwa samayeri uzakoresha ubigeraho kuko we serve a god of strategy Imana no it's a prana no umukozi w'umuhanga itekereza icyo ishaka gukora yanyizi gakora inyigo yacyo ikagora imbata cyangwa se plan na plan d'action ni Imana itekereza mu buryo budasanzwe bwo gukora umuteguro wayo bityo rero ngiye ibyo bintu byose mbibona birimo neza ikindi filozofi yanjye kubaho iroroshye bituma mpora nishimye niyo nta mafaranga mfite niyo nabaga ntayo mfite kera nkiburara nki bakinsora mu nzu ntago nigeze nsorwa mu nzu ngo numve mfite umunabi ntago nigeze mburara ngo numve mfite umunabi reka keretse nk'isi yubitse nibwo naburara ariko hari Imana ikwiciye umuzimu imwicira icyarimwe imuramunogonora ntage mwici igice nuba ngo iyo itanze umugisha nta muvumo yongeraho iyo ivuze ngo mwana wanjye uzarya nta nubwo urya kubera ufite amafaranga yiba yavuze ngo uzarya babandi bajya bavuga ngo barya ariko basohotse ubwo n'abamotari bihangane turabakunda ariko twe turya ariko Imana yavuze ubwo rero yavuze ngo ugeze ku gihekane cyarya icyo gihe ufite amafaranga urarya utayafite baraza bikoreye ukarya mu by'ukuri kubaho kubera ko uyobowe no kwizera Imana ahangaha rero nange uvuga ngo nge filozofi yanjye y'ubuzima iravuga ngo mbereyeho muri nge harimo impano a gift talent impano kandi muri nge harimo ubushobozi potential bwo kugira ikibazo nkemura mu isi cyari kibangamiye abantu
ibyo nkabikora ku bw'icyubahiro cy'Imana. Iyo niyo filosofi yange yo kubaho. Iyo rero nabikoze mba nishimye inzara yabiri mu gifu. Iyo nabikoze cyase mbone ishusho yo kubikora cyase ndimo nitegura soma ibitabo ntunganya ibizamfasha kubikora. Muri nje mba mfite umunezero watera urimo doko kayijyana. Urakoze cyane. Apotre Mutabazi turakwishimiye cyane ni umugabo utinyutse mu itangazamakuru. Ariko no mu buzima busanzwe biragaragara ko azi guhangana n'ubuzima azi kurwana intambara y'ubuzima. Intambara z'ubuzima mubise ibyo navuze byose ni ibigaragaza umuntu uzi kurwana intambara y'ubuzima kuri iyi si. Aha. Turakwishimiye rero nk'uko umaze kubivuga. Ndagunda kugora abantu bashaka kwishima ariko babonye intsinzi. We enjoy the process. Twebweho. Uburyo turwanamo cyase uburyo filozofi yacu yo kurwana ibimeze. I enjoy the process. Nukuvuga ngo nje nishimira process. Nimba process arimo kuburara gusorwa mu nzu. Iyo process ariko nkaba nzi neza ko byose bifatikanyiriza hamwe kuzanzanira imbaraga. What does not kill us make us stronger ni Bonaparte wabivuze. So kino nuti panura très fort. Napoleon Bonaparte general. Icyo gihe rero ndavuga ngo ibyo ndi gucamo mpfa kuba nzi ko biri kunganisha ku mugambi w'Imana. Umunezero wanjye ahubwo uba mwinshi. Arakoze cyane. Apotre Mutabazi muri iki gihe cyanone kuri itariki ya none aho tugeze kuri munsi hari intambara iri kubera mu migabane iri hari mugabane iri hari hirya ariko nk'abantu basenga nifuje ko ari inspiration cyangwa se ibitekerezo watanga kuri iki kintu abasenga abayobora amadini amatorero mpaba mu iki gihugu cyacu cy'u Rwanda ndetse no mu bindi bihugu hose abantu basenga bakuri iki kiganiro bakabaye bitwara bate mu ntambara zitandukanye zigenda zigaragara iwabo cyangwa se no nahandi muri Ukraine hari intambara Burusiya bwateye igihugu cya Ukraine kubera ko intambara iri kubera mu gihugu cya Ukraine ariko Burusiya bwahateye intambara bivuga wiki hanyuma uze gutanga uburyo bwiza bw'abantu uburyo basengera ibibazo bitandukanye nk'ibi ngibi cyane ko habari za victims nyinshi ese gusenga amasengesho agarukira hano ese amasengesho yabaceceka abiri abakisengera nicyo dushatse ngo tugaruke kuri uyu munsi kuri wowe uravuga wiki ariko banze tubwire agati y'intambara ya Ukraine n'uburusiya ubibona ute nk'umuntu umushakashatsi umwanditsi ibitabo kandi nanone ufite byinshi abo biziho ikintu cy'ambere ngomba kwanza gutangariza abadukurikiye hano kuri Kwizera Yesu Tv nuko uko Imana ifata urupfata ariko uko twe dufata urupfu siko Imana irufata kuko ari ibyo ngibyo ntiyagafasha umuntu umukiranutsi umwanditsi umubwiriza yaravuze ngo nge nabonye abantu baramakandara bakoze ibyaha bona nabandi bapfa bakenyutse kandi arabakiranutse nuwa ngo uburyo Imana ifata kuba umuntu yava mu mubiri n'uburyo twe tubifata nk'abantu biratandukanye uburyo twe dufata ubukire n'ubutunzi nk'umugisha n'uburyo Imana ibufata biratandukanye wende uzareba nk'ijambo rimwe mu Batesalonike rivuga ngo ntimukababazwe n'abantu bapfa ngo ntimukababazwe ngo nabantu batashye nk'abadafite ibyiringiro. Donc kubabazwa n'umuntu ko yapfuye ubwabyo no kudakora mu mwuka. Isiriho abantu bapfa, izakomeza abantu bapfa, haba intambara bazapfa, itabaho bazapfa. Ariko noneho tugarutse ku ntambara. Ikintu cy'ambere abantu bagomba kumenya nuko ntabwo intambara yaba mwisi. Imana itayifiteho, idafite uruhande iri inyuma yarwo. Ntibiboho. Ntabwo igiba netre mu ntambara Imana. Buri ntambara yose wigeze ubona yabayeho. Hari uruhande Imana ibivuga iti uru nirwo ndi inyuma kandi akenshi wenda ushobora kutarumenya mbere ariko akenshi urwo ruhande narwo rutsinda intambara sinzi icyo kintu cyumvishe nk'urugero iyo ibihugu birwana cyase mu bihugu harimo intambara baba no kurwana ubuyobozi right siko kuri akenshi donc buriya nubwo Burusiya butenda kujya gufata Ukraine nk'igihugu ngo cyanexe cyase bukiyobore ariko nanavuga ngo buri kurwana intambara uvuga ngo ubuyobozi buriho buri pro America busa n'ubukigikiye cyane Amerika kandi Amerika n'umwanzi wacu numero 1 Ukraine ikabashyigikiye Amerika ninjye kubigusobanura ndakubwira kubundi ntago Burusiya buri kurwana Ukraine Burusiya buri kurwana na Amerika ahubwo buri kurwanira muri Ukraine ndetse bukarwanisha ubu Amerika ikarwanisha abacancuro b'abanya Ukraine donc ubyinjiyemo nyirizina ntago iri ari intambara y'abanya Ukraine ni intambara y'abanya Amerika bashoye ku Burusiya ahubwo Burusiya bwo bgarwanye intambara yo kwibita self defense kwirutabara kubera yuko umutekano wabwo wari menace na America none hari ka America igira iri ruise camera na ifite amayeri menshi nka inzoka yo gutuma iza kukurwanya ariko ikarwanisha abandi banyagihugu
bityo ikanakoresha media yayo kuko ari Amerika iri kurwanisha media kurenza ibindi bintu kurenza intwaro ikarwanisha media iyerekana yuko abamisi bagiye kurwana yerekana ko umusirikare umwe ngo yasezeranye n'undi ku rugamba ngo bayikrene yerekana yuko mbese iri kurwana intambara yo kumanipira ibitekerezo by'abatuye isi do bari gukora intambara nise mu gitabo cyanjye ngo talibanisation de la Russie iri gushaka kugira ngo abarusiya isitangire kofata nkuko yari isigaye ifata umutaliban umujanjawid nubanga amazina barayafata bakaya branding bakayagira shitani igenda rimwe na rimwe simvuze ngo yose sika abatari amashitani ariko bashobora no ku branding umuntu wari mwiza bakamugira mubi cyase bagafata umuntu wari mubi bakamwita mwiza noneho hari ariho Amerika ifite ubwo bushobozi igibukoresha ubwo iryo nyaryenge iranabikora bikayihira hanyuma basenga mbere ko unjira muri detaille nari ngiye kwinjira mu kuvuga ngo Imana ibiri ku ruhande ko iyo tuvuze gusenga gusenga iteka dusengera mu mutima w'Imana cyase dusenga mu mwuka no mukuri bivuze ngo turasenga mu mujyo no mu muyoboro w'icyo mwuka arimo agaragaza cyase yemeza noneho ahangara mvuge ngo akenshi bibiri ravuga ngo ikintu cy'ambere ngo mujye musengera ubuyobozi bwanyu kugira ngo Imana ibahe amahoro ibahe ubwenge bitume mugira amahoro gusengera ubuyobozi kugira ngo abayobozi Imana ibahe ubwenge njye wini ngunda kugira barakorera ngo ngo nujya gusengera igihugu uzabanze umenye na ikibazo kivukira wabimenya ukoresha ubwenge Imana yaguhaye cyangwa se usenze Imana ikaguhishurira nurangiza usabe kugira ngo Imana itange ubwenge mu bayoboye babashe gufata umwanzuro ukwiye wenda ashobora kuba akeneye imbaraga zo kurwana ariko imbaraga nanone zitagira ubwenge bimeze nk'umuntu wavuze ngaho ko na Abraham Lincoln yaravuze ngaho kugira ngo umpaye amasatani ngo nteme igiti ane yose nayamara ntyazi shoka nuvuga ngo kuba imbaraga zo gutera zaba zihari uribuka mu gihe cya Elisa Elisa imbaraga zo gufata umwanzi zari zihari ariko ni wowe wabwiraga ngo araca inkera mu cyamu araca mu ibanga ry'umusozi ndetse igihe kimwe aza no kubafata bahuma ku maso arabajyana bageze ibwami hariya ni ikimenyetso kigaragaza uburyo ubwenge bushobora gutsinda intambara nta sasa ivuze cyangwa se waba ukoresha gusa imbaraga ukarwana imyaka n'imyaka hagapfa benshi bagashira none rero nituvuga ngo Imana itanga ubwenge nyemwira barakore nkabavuga ngo umunsi uzabona gusenga ubwenge ntibuboneke butuma ibibazo bikemuka wowe uzasaba ubwo bwenge Imana ibuguhe usabe n'igikundiro abatanga imyanya y'ubuyobozi bakubone bakurambagize bagushyire muri wa mwanya ugende ubikemure niko bya kwa Daniel byagenze abarokore bareke no kubanga mu ntamuro ko rya muri politique Daniel yari muri politique katikati aba Yosefu yari wa kabiri ku mwami Mordekai yavuye ku irembo baramujyama ngo ndasenga nk'Imana ya Mordekai ubwo ari kuvuga ngo igwa kawunga buri iyo tuvuze neza Imana ya Mordekai ni Imana ikura kurugika gushyira kuri premier ministre niyo ngiyo kimwe na Esther so ariko hari je twe tubivuga ariko tukirimita kuvuga ngo bagiye muze position kandi zibaha responsibilities zi none nkavuga ngo rero senga Imana itanga ubwenge mu bayobozi nibinanirana usenge guha ubwenge ugende uhindura ibintu neza kandi none we nkavuga ngo hasi rimwe iryo jambo aravuga ngo kandi mumenye neza yuko nta buyobozi bujyaho budashyizwe n'Imana bivuze ngo ni nko kuvuga ngo se suza tandike cyase ni nko ushaka kuvuga ngo nta ntambara yarwanwa mwisi ngo hatsinde uw'Imana itemeje katsinda kugeza naho Imana yashaka guhana abisiraheli yabagabizaga abamidiyani bagatsinda intambara icyambere ukabona abamidiyani babateye basa n'ababarenganyije babavogereye ariko nubwo babavogereye Imana niyo yari yemeje ngo babatsiburesha mumaze iminsi mwarangagaranya sha babatsiburesha ni ukuvuga ngo aho ngaho turi kubona aho Imana ishobora kwimura ubwami kwimura ubuyobozi bango ubu buyobozi ndabutanze buri buterwe kandi buri butsindwe ntago Imana ishobora gukora ikosa n'umunsi wa rimwe k'intambara itangira idafite uruhande iriho bivuze ngo intambara ijya gutangira Imana yavuze ngo wowe wa mwami ndashaka kukuraho uyakaza akakwirukana cyase akaza gukuraho cyangwa se aba baguteye nkuri inyuma ntibazagushobora nuri kubona ko agati ikrene n'u Burusiya ubwo tugira ngo uduheshusho yabyo kubizi ufite mu mateka no kubizi ariko tugaruke no kuri cyakintu uko abantu bashobora kubisengera cyangwa se bakaba banjye nicyo cyo kuvuga mu byukuri hagati ya Ukraine n'u Burusiya n'ushatse kuvuga ko Imana iri mu ruhande rw'abandi ukurikije izo experiences zose zo muri Bibiliya hari experience zo muri Bibiliya none hari n'ikijwi ry'Imana ari kuvuga mu gihe nk'iki kuko Imana iri kuvuga uretse kwenda dufite abanyamasengesho n'abinginzi bamwe batajya bamenya ko ikibugu kisengerwa cyangwa se yasengera akagarukira ku kiwabo
ariko hari nabandi banyamasengesho bari ku rwego ruri international ashobora kuvuga ngo nasengera ibiri kubera mu isi yose nabasha gusengera ibiri kubera muri Ukraine nabasha gusengera ibiri kubera no muri Asia nabasha no gusengera ibiri kubera mu mashyamba ya Congo nabasha nibitankoraho direct uretse ko buriya nuvuga ngo dusenge kugira ngo Imana itange ubwenge bityo tubone amahoro buriya se wagize ngo akagunguruka essence yo kazamutse amahoro ntabatangiye guhungabana kuko nujya kugura essence nizamuka no kugitunguru no kunyanya no kuntoryi no kurusenda birazamuka ikintu cyose gifata transport kijya mu modoka kandi niyo kitaba kijya mu modoka umuntu ubikoresha ibijya mu modoka namara kubona ku buzima bwe bwahenze aratangira no gushaka inyungu iri hejuru mu byo ari gukora byose usanga ibintu byose byabaye affected bityo rero kuvuga ngo ibiri kubera muri Ukraine ko wabisengera ngo bituze birana affect amahoro yawe kuko buri amahoro yo mu mfuka bitameze neza buri amahoro abagikeneye gusengerwa mu byukuri rero Imana muri ya ntambara iri inyuma ya Burusiya Imana muri ya ntambara Apotre Mutabazi urabyemeza ngo Imana muri ya ntambara iri inyuma ya Burusiya kuko urukumba Burusiya bwateye mukaba no gukubita cyane Ukraine niyo mpamvu zo bivuze wabushingiye kuki kugira ngo uvuge ngo Imana iri inyuma ya Burusiya ushingiye kuki okay nkunda kuvuga no gwenda iri jambyo ndivuga ni kandagira kandi nkigese ngesera kubera impamvu za politike na nubwenge Imana itanga ariko nje navuze ngo intambara Uburusiya buri kurwana muri Ukraine ntahitane ni y'urwanda rwagiye kurwana muri Congo kuko nahantu igihugu kiba gituranye n'ikindi icyo bituranye kikemera gucumbikira umwanzi ufite imigambi yo kumena sate securite kwica abantu kubamara mu gihugu cyawe ubivuga mu buryo butazi none icyo gihe icyo gihugu kigafata umwanzuro uvuga ngo n'impera mu byo muri Congo urwanda kwa ngo aho kugira ngo mucumbikire umuntu mugunga usize amazi abatutsi mu mucumbikire tumenyekane no kwakira izindi ntwaro ejo azaze yongera amara abantu twatera igihugu icyo gihe kintu igihugu gikora gishaka breche muri mu cyo twita droit international hariya rero Putin n'umuhanga cyane yese adekarara Donetsk na Luhansk nk'ibihugu byigenga agenda nk'ugiye kubiha support kuko biremeye muri droit international ariko yatadekarara bira bihugu nkaho byigenga ntago yari kujyayo akaba ameze nk'uwasuzwe isi yose donc yavioye yakoze violation de droit international ariko ikintu cy'ambere mu buryo bwa droit international Putin ari mukuri yagiye muri Donetsk na Luhansk kubaha support noneho rero wartanzugira ku Rwanda kujya muri Congo kuki nari ntanze rwa rugero nuwango urwana ntago rwari kuvuga ngo aha ngo igihugu kitwa Congo ngo icyambere ni kinini ngo cyakabiri ngo ni etat sovereign iri hakiri mu mbuto sesese ko kukwezi nuwaza banga ariko iyo sovereignty yabo bayikoresheje bafasha umwanzi w'igihugu cy'u Rwanda kwiyorganiza kumucumbikira no kwiyorganiza kwitegura no kuzatera icyo gihe rero bazita guerre de prévention ucaka breche muri droit international ukamutera nkuko wabuze inzoga inzoka iri mu mwobo ukagenda ukayicucumiramo cyangwa se ukoherezayo umuriro n'icyo ugafunga na wa mwobo ugashyiraho n'isima donc nta gutegereza kizazi wawe ngo nitangira kukurira abana utangire kujya ucunga urabizi ko inzoka iri ku cyansi biragora kuyica kuko mu muco wa Kinyarwanda ntibamene icyansi iyo yizingiyeho ngo bayifutere umwotsi kugira ngo ihave ubwo icyo gihe uwo mwanzi azamara guhabwa bazariere no guhabwa support yose ishoboka akaza kurwana muri Kigali ntago aribwo bizakorohera icyo gihe rero buri gihugu cyose kiba kiri kurwana kuri securite nationale muri securite nationale rero ku bantu batabizi igihugu gikora ibiri ngombwa byose ntago gikora tout nécessaire tout ce qui est possible gikora tout ce qui est nécessaire nuwa ngo gikeye inzira zose zishoboka aho zitari kikazihimba gikeye breche muri droit international yabidahari kikayishyiraho kikayihimba ariko byanga bikunda kigatsibura haduye nuwa ngo ntago rero rasha nuwa ngo hariya kwahise tuvuga ngo turagenda kandi wibuka ku Rwanda ntago rwakagize imbaraga rufite uyu munsi abantu banabizi neza ntago basikaye bari bagatangiye guhembwa nuwa ngo rwafashe risk ishoboka yubango aho kugira ngo tureke umwanzi yiyorganize hariye turafata mu bintu by'abajya muri casino babyita gushyira kuri tapi dogo gushyira byose kuri tapi donc gusa no aho ufashe byose ukabi bettinga gufasa no ufashe byose ukabishyira sur le front ti pertu ubye ti urunguka cyangwa usutakaze byose nkuvuga ngo hariya urwanda ruratsinda
kuki namenya ko Imana ari inyuma y'u Rwanda kurutwa ari inyuma ye kandi ubuzemo ngo ntabwo ari ufite imbaraga n'ubuzozi bw'igihugu mu buryo rw'intwaro kubanarwanyeyo bakubwira yuko ari giye mwajya ku rugamba umwe afite intwaro ufite amasasa donc bakabwira ngo niba murasura yifata kandi nanone namwe murasaba duyu urayifata urumva ko rwakoze kwivuga ngo nase nuko bakundaga intambara wajya nuko bakundaga intambara no baravuga ngo amakuru ya intelligence dufite uburyo bari gufasha guha support bari abantu tubaretse igihugu byari nko gufata ukakijugunya tugarutse ro ku Burusi uburetse gakije dufote apotre apitibye ambintu byinshi wareka manze mvuge mbihuze neza ushatse uvuga ko muri ikirere hari yondese nubwo ngo ariyo nchatse kwereka ngo hariya u Rwanda rwagiye kurwana n'umucengezi cyangwa se n'interahamwe zari ziri gushaka kugaruka guhungabanya umutekano w'u Rwanda ariko bibera muri Congo XFR bibera muri Congo na hariya rero the same thing kandi aho ngaho ndajya nkwerekanga Imana yari irihe ku Rwanda rwatsinze intambara n'uruhe n'u Rwanda nubwo haje imihugu nk'umunani byose byari binakomeye by the way byajemo haje imihugu umunani Zimbabwe byaje gushyigikira Congo ariko aho ngaho ni ibintu birebire ariko wumve ngo byarangiye intambara itsinzwe n'u Rwanda ibihugu byaje murabizi oya amazina arahari hari Angola hari Zimbabwe hari nabwo ndumuhanga kumenya byose ariko ayo mazina yose arimo mu Zimbabwe yarariyo umunyangora yarariyo ubwo akaza na Congo of course hari hariyo oh ko bincisera ariko byari bihari byinshi byo bya kwerekera muri ya kote ya Sadec byari bihari noneho Rwanda rukora Imana iba mu ruhande rwabyo kuko Imana itayita mu ruhande rw'u Rwanda nubwo habayeho n'imbaraga za gisirikare n'ibyo myitozo n'ibiki ariko ntago byari byoroshye ariko ibirangira nubwo bitari byoroshye bigezweho none uyu munsi niyo mpamvu abantu babona bidegembya mu mahoro utumva imasaso za gise ariko uswa rya tagise yagendaga ntigaruke ikavanya bugogo mukajya mukumva mukumva ngo bayirasi kompra ntigeze gisenye Imana ishimwe yuko Imana yabanye mu ruhande rwacu nubwo ngo Imana utegereje kareba intambara irangira uhitumenye uruhande yaririho kuko iteka utegereza ko banza bikarangira utegereje niko mvuze none ko wavuze ngo utegereje niko mvuze wavuze nyine ndikuvuga ngo umuntu utagira iyerekwa yategereza akabona aho byerekeye kubera yuko muri buri giye mwisi aho utsinze nubwo Imana ibarereye inyuma wabo bona muri logique ko ari warukwiye kugibwa inyuma cyangwa sibona bihura cyangwa bidahura kuko ari ibyo ngibyo nakubwira ngo none se wasobanute ko abamidiyani bateye abayisraeli bakabatsinda wasobanute ko iki gihugu kini cyateye ubwoko bw'Imana none ubugatsinda ariko Imana iyo yavuga ngo ngiye kubatanga amaboko y'ababisha banyu icyo gihe Imana yabaga igiye nyine ku ruhande rw'ababisha wibuke yuko hari igihe Imana yageze kubwira Dawidi ngo ndagwanisha ibintu bitatu ngo nimugige izamara amezi atatu imara yica abantu cyangwa se inzara izamara imyaka itatu yica abantu baryana barya abana babo cyangwa se ukaha ibitugu abanzi babe gatatu nuba ngo ikindi kibugu kikagutera we Dawidi kikagutsinda inshuro eshatu Nubangi yo Dawidi yemera ngo mpisemo ko bansinde inshuro eshatu Imana yagomba kujya ku ruhande rw'abaza kumutera iryo kuri izo nshuro zose noneho mu gihe yaravuze ati nzagwa amaboko yawe ariko aze mugiga uwari kumutera wese Imana yajyaga mu ruhande rwa Dawidi bityo Dawidi agatsinda noneho hariya rero mu ntambara ya Congo Imana ari inyuma y'u Rwanda ibihugu byose byagomba guhaguruka kuko Imana yari inyuma y'u Rwanda rwagomba gutsinda noneho rero kandi nge navuga muri logique birumvikana kuko rwarwanaga kuri sécurité nationale navuga ngo ku isi yose ukuntu Imana nyize atari wango mwayirakaje irashaka kubahana iyo muri kurwana kuri sekirite y'igihugu igi nyuma yanyu iyo muri kurwana kuri sekirite y'igihugu none hariya nitugenda umuntu byanariza nabi utanumvisha ijwi ry'Imana utazi no gukora analyse y'intambara ashaka gukeka yuko igihugu kiri kurwana kuri sekirite yacyo ari Ukraine uburusiya ari bwo bwateye Ukraine Aho niho bibera agatoma. Burusiya na Ukraine timane inyuma ya Burusiya. Imana inyuma ya Burusiya kuko Burusiya buri kurwana inyuma ya Sécurité Nationale. Nuba ngo Burusiya butarwanyiriya ntambara cyase ntibugitsinde. Burusiya bwanasibwa ku ikarita y'isi cyase bwazashwanyuka. Urabanga iri sesi yarashwanyutse. Bwazongera nabwo bugashwanyuka bukahinduka ubumenyi. Tubwire noneho wari waruvuze XFR z'abagari. Nko muhariya muri Rusiya tinye bande baba bari muri Ukraine. Abadukurikiye benshi batazi ibintu bashaka kumenya amakuru hari abantu batarabizi bakubyumva gutyo gusa hari yundi iminota yashizeyo reka ncuguze uburyo umwete ikintu cya mbere abantu batazi mire de berere isenywa mire de berere isenywa habayeho kwemeranya yuko nubwo mire isenywe ariko batazigera be expanding abamanuka bajya muri eastward bajya mu burasirazuba ariko uburusiya buri abango NATO
ntago izigera yagura ifata ibindi bihugu nato ni umuryango w'ibihugu bihuriramo w'amasezerano yo gutabarana mu buryo bw'intambara ku buryo nato urebye ni nk'ari Amerika yinishiyatinze icyo gitekerezo none abandi baza basa nabo ariye ba Amerika none ukaba ngo iyo uteye igihugu kiri muri nato ibihugu byose biri muri nato mu buryo bwa droit international byemerewe kuza kurwanya kandi bukaza kurwana nkaho waba ari byo wateye ari naho wenda Joe Biden uretse ko kesha abrefa avuga ngo hagize n'igisasu kigwa kuri santimetero karimwe ya Poland kubera ko Poland yo iri muri NATO kandi Pologne iri inyuma neza ya Ukraine donc aba Uburusiya hagakurikiraho Ukraine Poland kabiri inyuma ni nkuko wenda uyu munsi hano Rwanda turi hagakurikiraho Tanzania inyuma yaho akaba Cabo Delgado ni kuvuga ngo Cabo Delgado cyase Mozambique ifashe kuri Tanzania bityo mu bintu ubugomba gucunga cyane ni ibiri kubera mu bihugu mufatanye direct ni ibiri kubera mu bihugu bifatanye n'ibyo mufatanye donc kumenya neza ko bidashobora kugira ingaruka ku umutekano w'igihugu cyawe ibyo ngibyo utabimenye ushiduka ibazo byakugwiriye hejuru utazi wa byavukiye noneho hariya rero Amerika yarenze kuri agreement inshuro eshanu zikurikirana five waves ye expandinga iza mu burasirazuba 99 ihita ibanza ishyiramo Pologne donc itangirira ahantu habi Pologne ifashe kuri Ukraine donc igihugu waca muri kimwe ugahitugwa kuri mu Burusiya noneho icyo gishyiramo ihugu nka bingahe bibiri kane irongera bibiri umunani irongera numva ngo yari imaze gushyiramo ihugu 20 nyuma yashyizemo mu Macedonia ariko Uburusiya bwashushe n'ubuca umurongo utukura kandi no muri icyo gihe cyose kuko Putin yarabireba kuko byabaga byose Gary Fouad ukuntu Mido Berlisenwe byose yarabirebaga noneho ikintu bakoze baravuga ngo ni twiyubaka imbaraga za gisirikare twihuse kuko iyi Amerika nitutubaka imbaraga twihuse ishobora kuno kutuzatuzimya burundu kuko nta utabizi ku isi ko Uburusiya ari enemy wa Amerika Amerika ari enemy w'Urusiya nuko bihagaze nuko biteye kugeza igihe Imana izabihindurira noneho rero nuko bihagaze washaka kwigiranyo ni nyinshi akigira nkaho ntacyo garde de pouvoir nabyita ngo ni garde de pouvoir barwanira kuyobora isi cyase kugira pouvoir ku isi ariko Putin ajya gutera kuko discours za Putin hafi ya zose ndazumva ariko mu busesenguzi ntago nshyiramo kuvuga ngo ndamukunda kuko ni ari mu baperezida ba mbere nkunda babiri ariko ntago bivuga ngo iyo ngiye gusesengura ngo ndamushyira imbere kubera iyo ngiye gusesengura uba netre noneho wenda kumukunda kwawe bishobora gutuma numva discours ze zose na mbere y'uko intambara itangira ni umugabo nyamugabo n'umuperezida nyamuperezida icyambere Putin ntago yigeze aza kurasa umuperezida n'umwe wa Afurika ariko mbaza abaperezida w'Ufaransa bwarashe bwo muri Afurika mbaza abaperezida Amerika iba yararashe nubwo ngo western countries zi umutekano muke uri muri Afurika bafite mu kuboko nta ntambara nimwe wa muri Afurika idafite umuzungu uyihetse cyangwa uyiri inyuma uyisponsoriza ariko Burusiya nta na rimwe bwigeze bwisha umuperezida w'Afurika nta na rimwe bwigeze buza gukoroniza ndetse bwanagize uruhare runini kugira ngo kolonizasiyo ihagarare Stalin amaze gutsinda intambara yose yaravuze ngo colonisation c'est bête muve mu bihugu by'abandi donc nabo bagenda bareba yuko wenda bitagikunze bashaka uburyo bundi bwo kuzajya batutwaza igitugu ariko indirectement ariko wenda mu buryo buri physique barahava navuga rero ngo hari ikintu bita twita mu buryo bw'ibihugu ukuntu bibaho icyo twita balance of power ni uburyo ibihugu byitwara mu buryo bw'ubwishi bwabwo n'imikoranire yabyo bikirinda yuko hari igihugu cyagira imbaraga cyangwa se alliance yagira imbaraga ikaruta ibindi bisigaye bitari muri alliance bivuze iki iyo Uburusiya Amerika igiye kuza n'Ubufaransa n'Ubwongereza n'Ubudage n'utundi duhugu igenda imenamo Uburusiya wita bugenda bukabwira Korea y'Amajyaruguru buti turabaha formule za bombe nucléaire donc za chemical weapons noneho tubigishe gukora nuclear weapons kuko abantu benshi bazikoze bari barize mu Rusiya abandi babaga ari abarusiya benje niyo babarusiya ariko icyo kintu Burusiya bo buri gukora buri bwango dukeneye gukora icyo bita balance of power eta Gogi na Magogi kubasoma biriya Ezekiel 38 Gogi Uburusiya Magogi China ni ukuvuga ngo Gogi na Magogi n'Uburusiya na China cyangwa n'urugero rutanze oya ntuhagara urugero niko bisobanura Gogi na Magogi twatwumva Yesaya 38 ni Gogi na Magogi n'Uburusiya na Ukraine na Uburusiya na China
rero goje na magoji bahuye utagira ngo bari abahungu ba western countries bazakoramo cyase bazabyivanamo ariko kubera iki China isha kwihuza no Burusiya wenda icyambere nuko bose ari abakomunisti ariko sina communisme gusa sina communisme bari kurwanaho gusa kuko intambara ya capitalism na communism ni nkaho wavuga ko America yitsinze kuko na China ntago ikiri communiste a sample usa nkuko communism teoriza yo ziri ifitemo doze ya capitalism ko muri communism ntago twabona bitwa ba Jack Ma nabandi ba miliyaridere bashinwa ariko bagerageje kugenda badoza bekiribla capitalism na communism niko no mu Rwanda iyo vuze ngo abana kugira ngo atarwara bwake bahaye amata y'inyange sedurke uzanyemo dogre ya communisme aho utangiye na socialisme aho utangiye kugaburira marinuli muri capitalisme pire et simple ibyo usanga bidakorwa uretse kwenda no muri America nabo bagira social welfare ibyo byose ni nkuvuga ngo ubuyobozi ku isi ntago buzakoresha stirimwe buzahora bw'ubudukara dozari noneho anga kuvuga ngo China igiye kwihuza na Russia baba bari gukora icyo twita balance of power kugira ngo utagira imbaraga zirutizo twe izo dufite ukazatumira bunguri kuko barwanya nde uburyo mwisi bihugu bibaho reka mfata urugero muri East Africa leta byumva Kongo yifatanyije na Uganda urwanda rukabareka bakifatanya ukagira ibyago bakihuza na Samia Suluhu waburangiye Samia Suluhu Tanzania waburangiye nicyo gituma iyo Uganda iri gukora umuhanda muri Kongo urwanda rutabanye neza n'ubugande biravuze ngo urwanda ruhita rujya kureba Samia Suluhu igitaraganya rwamugurira amabiju rwamuproposa kumuha intara ikabiye ruramuha ibishoboka byose bagirane babe patana rugi muze havuga ati tugiye no kutangira kwigisha abanyarwanda igiswere cya Tanzania ibyo byose nuko umwamaduwa kugira ngo bakore balance of power muri East Africa kuko Uganda iri kumwe na Congo ibintu byacaga ku cyambu cya Mombasa bikaba byacaga muri Uganda bityo bikaba byafunzwe imihanda yafunzwe baramutse bavugisha Samia Suluhu bigakunda twaba turangiye icyo gihe umva nkubwire hanaga umuntu turaca hasi duce hejuru duce mu bishoboka n'ibidashoboka ture kuri dolari dufite cyangwa tudafite ariko tumenye neza ko Tanzania turi kumwe neza nimba ari Tanzania iri mu ntambara wenda muri kabodere gato cyangwa ifite ukuntu wenda yize turajya kwiha umusada ariko turakora ibishoboka byose kuko iki gihe babyinjiye mu cyo twita sécurité nationale gute rero ni gute umvuga ikintu ite sécurité nationale ntawa guteye nuko nureka ibyo bihugu bitatu bigahuza imbaraga n'umucengezi cyangwa se umurebere uri muri ibyo bihugu gashatse kugutera wakubitika kuko bashobora kumuhinzira bashobora kumuha bazariyeri bashobora no gufunga approvisionnement mu gihugu cyawe already uba warangiye rero icyo gihe ukora ibishoboka byose rero hariya Russia ikeneye kwekilibra kuko Amerika yamaze kuzamura imbaraga irarenza irenzi zikenewe ku buryo ikintu cyose ishatse kuvuga muri NATO kiremerwa okay kuko NATO ni nk'iyayo ni nka Porsche ni nk'umufuka wayo none ikindi icyo Amerika ishatse kuvuga muri UN ntese nk'urugero Afrika yose ntiyagiye inyuma ya Amerika cyangwa se kurwanya gusa naho yamagana intambara y'Uburusiya muri Ukraine ibihugu 15 birimo Tanzania bikora iki biravuga ngo bibaye netre kuki se byo bitavuze ngo bituri inyuma y'Uburusiya byabaye netre kuko ariko na no kuba barabaye netre Rwanda rutaba netre hari icyo bishatse gusobanura Tanzania ishobora kuba nta gihugu cy'amahanga yifashishije icyambu donc uburyo yo geopolitikoma uburyo ihagaze gusa kubangira netre iravuga ngo still dukeneye wenda ntidushaka yuko Amerika itugira enemy wayo bityo ikaba yaturwanya kuko Amerika n'Ubufaransa nibyo bihugu bya mbere bibiri bifite rezo diplomatique ikomeye ku isi none uko abango rero ibyo bihugu bifite rezo diplomatique bigukomanyirije ntiwamenye cyaguteye cyaricyo so twigarukiye rero hariya Burusiya Amerika igiye muri Polonye yahise ishyiramo intwaro zayo ishyirayo amamisire yose uziko buriya igihugu kirimo NATO Amerika ishatse yaza kubikamo nuclear weapons zayo ikaba ngo twe nuclear zacu a scenario yose ya nuclear turayibika muri Polonye NATO ubwo ituye ifite icyicaro cyayo neto ndumva icyicaro cyayo ntago
bifite neza ariko nduve kiri muri Amerika. Noneho rero gisha no kuba handi mu gihugu kimwe kirimo amaho ngaho. Noneho rero Uburusiya naho ngaho bwose icyenda cyeje ndabgaravuze. Nyamaze twari twemereje ko mutazaza muri East. None mwaje muri Polonye. Polonye ifashe kuri Ukraine. Ukraine dufasheho. Mwarenzeho. 2004 barabikora. Ibihugu birigenga ni etat souverain byakemerwa gukora amasezerano n'ibihugu bishatse. Ariko igihe kigeze hariya muri Ukraine Uburusiya buhaca umurongo utukura. Ikindi abantu batazi no kubyanariza Amerika wenda n'abagome ni nabicanye ariko bari bazi kureba neza ko Uburusiya bwaciye akarongo gatukura. Donc mu gutata nabo bafite seyirakora neza. Nuwa ngo bo ntago baje babwiye bafashe mu myaka 3 mbere yuko intambara iba bashyiraho umuprezida w'umukomediye ntago ubundi bibaho. Ibyo bintu byabaye mu gihugu kimwe bakoze tentative mu cyakabiri birapfuba. Ukraine bafashe umuntu uriya yakoraga comedy nk'uko wabuze Papa Sava. Arangije baramufata. Baramubrandinga bamugira perezida w'igihugu. Kuko bari bakeneye kugira ngo mugiye nk'iki cy'intambara ko bari bazi kizaba. Reka mvuge ngo ni nk'ahari Amerika yashoje iriya ntambara. Ni nk'ahari Amerika iri kwica bari abanya Ukraine bari gupfa. Nge niko mbibara muri njyewe. Noneho ibitekerezo byawe. Ngo ya analyse yanjye niko ibimpa undi nawe afite analyse z'uko zibimuha. Kuko ufashe abacengeza ukabuzuza mu nzu yawe harimo n'abana bawe. Bakaza bakarasi kompra n'abana babo bagapfiramo nge mbaraka abana bari we wabishe kuko warubizi neza ko abacengezo kibashyira muri iyo nzu bari harasi kompra warubizi neza. Noneho rero Amerika yari bizi ko uriya mu comedie azavuga ngo tugiye kujya muri neto yamara kuba ngagiye kujya muri neto Uburusiya bugatamika misire bwamara gutamika misire bari babizi ko bazashuka uwo mu comedie ko bazamutabara ariko ko intambara nitangira batazamutabara kandi nako biri nako byagenze. Noneho bo bari bari kushaka urwanda ntambara iyo nise talibanisation de la Russie umukomedie bamubonaga ko azaba marira iki nyine azaba naive azaba kuko donc umuntu utarabaye umusirikare cyangwa umutasi ntago bazi gusoma map yo mu biri kubera mu butasi bwa gisirikare no mu gisirikare. So ibyo bamubwiye byose apfa kubishyira mu bikorwa. Noneho rero bakavuga bati namara guterwa bizaba bitworohe kumugaragaza Putin n'Uburusiya kubagaragaza nk'ahari abagome bica abantu bamara abantu none tuzamanura yo media yacu imukavaringi mugira rusoferi mugira umugome mugira umuntu wisha abamama kica abana kica abagore no gufata ku ngufu izo dossier birwa bazivuga ku media international mba mbireba. Uretse ko biriya bintu biri kuva muri izi media international ni ibinyoma do a a z. None rero Imana iratekereza iki muri ya ntambara mu magambo makeya ndagura urugero rworoshye umugabo wendi shaka ko ari ikintu kitabaye ariko cyumve nk'icyabaye kugira ngo tubyumve neza nka ya migani Yesu yajya gaca kwa ati wajya kumaza ubwami bw'Imana ati hari ko umugabo arijya gutura mu gihugu cyakure umugabo yagiye kuryama we n'umudamu ari ku meza umudamu arabanga ariko shango Putin n'umugome ngo barusiya n'abagome nguza abantu bari kwica muri Ukraine bari kureba ba televiziyo umugabo aramwumva ntiyagira icyo asubiza umugore ati kirayi ni igihugu kigenga etasuvere bagomba kukireka niba gishaka kujya muri NATO nibo bireba. It's none of their business ntago ari business zabo ntago bareba ntibibafasheho. Umugabo aragenda ajya mu kikoni akuraho icyuma gicyaye neza arakizana umugore akireba arangije aramubwira ati madati ujye kuryama abona gishyize impande y'umusego. Umudamu ati ntago naryamana nawe ufite icyuma aramubwira ati nagira ngo rero nanjye ngusobanurire none it's none of your business icyuma ndaranye niwe kiraranye kikureba hiki ati none se ati bwo uri nko kurota ukakintera wibeshye nubwo abyita kurota ukakintera wibeshye aramubwira ati ntawamenya wasanga dufitanye amasinde wa so arangije amubaza none se nimba utanyize ndo umugabo wawe nta nicyo dupfuze. Uburusiya kuki ushaka kubwizera ko Amerika izana misire zayo muri Ukraine kuko nimara kujya muri Ukraine nkuko yagiye muri Poland igeti shyirayo amamisire yayo noneho muri Ukraine yashyirayo na za tete nucléaire icyo gihe ni nkuko wabona umwanzi wawe arimo azenguruka igipangu cy'abagenda arungurukamo utapfa kuba kurunguruka urabizi ko kurunguruka mu gipangu ntago utakinjiyemo ntategeka ari ryaha n'umuntu ngo ukari gusirikira impande y'igipangu cyangera ariko nta nkuko utakemerera umugore atakemerera umugabo kurarana imbugitiri cyaje kandi ari n'inshuti ni nako Uburusiya noneho ubwo buvuga ngo Amerika n'umwanzi wacu birazwi turabizi nabo barabizi nubwo tucengacengana tukagira ambasade nabo bakagira iyabi wacu ariko umuntu ugiye kwiga ubutasi muri Seiya
bamwigishiriza kuri ku Burusiya. Nugiye kubyigira mu Burusiya bamwigishiriza kuri Amerika. Nuba ngo bakwigisha ngo ati ni gute wakinjirira ubutasi bwa Amerika niba gufata. Nuwo muri Amerika ati ni gute wakinjirira ubutasi bwa Burusiya niba gufata. Nuwo bafashe ngo numuhatari nuko bavuga ati yabashe gukora ubutasi bwe mu Burusiya nk'imyaka 5. Donc bagufata nk'igitangaza. Nuba ngo rero uyu ni umwanzuzwe. Angaro nkavuga ngo Amerika niyo yashotoye Burusiya. Yaba yarabikoze mu manyanga n'amayeri menshi ariko yarashotoye Burusiya. Bityo Burusiya bwagombaga kujya kurwana nk'uburwana ku mutekano wabwo. Niyo mpamvu abantu batanabizi buri Burusiya buri redi yuko natimanutse bwa irasa byana ba ngombwa yuko buri kuri bomen clear bubona ariyo choice isigaye aho kumanika amaboko ngo ikirene ijye muri NATO. Burusiya bwarekura bomen clear noneho bikabera gatoga icyarimo ariko ntago bizarinda bigeraho ngaho ni kuwiteka avuga cyangwa se nicyo kiri mu mutima w'Imana. Imana yagaragaje yuko iriya ntambara izarangira ari uko ikirene izamuye amaboko ikemera gusinyana n'Uburusiya amasezerano y'amahoro. Ariko buryo usinyanye n'umuntu amasezerano watsinzwe ni ukwempoza ku bantu batabizi. Urabona ko amasezerano y'amahoro amaze kuba inshuro zirenze enye. Ariko igihe cyose Putin ababwira ibyo yifuza mu masezerano bikabananira cyase bikabana binini. Ndumva rawo nsoreje nko kuvuga ngo ngiye kuvuga ngo noneho umurokora akora iki. Ni kuvuga ngo Imana ikugaragaza yuko Putin azarwanira ntambara kugeza bemeye ko mu masezerano yempoza requirement ze zose. Ikindi Imana ikanavuga ngo ku bantu bibwira yuko Putin asa n'umuntu wenda w'umusazi cyase w'umugome, Putin ari kurwana kuri sekirite y'igihugu cye. Kuko uko niko Imana ivuga afite amakuru atanatanga muri public agaragaza uburyo kuba ajya hariya muri kirene afite impamvu zo kurwana ku mutekano w'igihugu cye kandi aramutse adashobora kwirengagiza kubera uburyo ziri crucial. Bityo rero arabirwane kandi azarekera kurwana ari uko ahawe ibyo asaba muri kirene natabihabwa uretse ko ikimana igaragaza nuko azabihabwa cyangwa intambara ikarangira. Ariko we muri mu bitekerezo bye none mvuye mu bitekerezo by'Imana ngiye mu bitekerezo bya Putin ni ukurwana kugera ku Murusiya wa nyuma hararwanya ni ukurwana kugera ku ntwaro ya nyuma ni ukurasa umuntu wese wahaguruka nk'uko yabivuze aba ati umuntu uzaza kubyitambikamo azabona ibintu bitigeze biboneka mu isi kuva yabaho. Ikindi Imana yaburiye abantu hari abantu muri Amerika n'abandi nagiye mbabona kuri social medias bavuga ngo dusenga Imana Putin hagira ikimuba hapfe. Putin afite imyaka irenga 70 uretse ko ninjege wagira ngo yanayobora indi myaka 20 hari ukuntu ajya agenda agasimburana n'undi aka premier ministre akongera akagaruka ku izindi manda gutyo. Putin bakavuga ati buriya hari dusenze Putin agapfa buriya niwe usa naho abipushinga cyane undi muyobozi wafata Uburusiya yakoroshyamo. Imana yavuga ngo umuntu usenga iryo sengesho ntagaze ibyo ari gusenga. Ati kuko iriya position ya Putin yo kurwana ntago ari ya Putin nka Putin ni ya administration y'Uburusiya kandi ntago barashe Putin babarashe administration y'Uburusiya yose. Bityo rero ubuyobozi bw'Uburusiya n'ingabo abafata imyanzuro mbese abantu basa n'abafata imyanzuro kwa none Imana yavuga ngo iryo sengesho abantu birinde no kurisenga kubera ko Putin apfuye wamusimbura. We noneho anigiye ku munsi wa kabiri w'intambara yahita atera bombe nucléaire. Donc hajyaho umuntu umurusha amakare n'ubugome niba ariko nabyita uretse ko birari gukora si ubugome gusa ari kubikora kubwo inyungu z'igihugu n'umutekano w'igihugu cye. Rero nkavuga ngo amukristo icyo yakora nasengere yerekeza mu murongo w'Imana. Icya mbere nimba wumva ibyo nkubwiye atari mu murongo w'Imana ukabutemeranya nabyo jya kuyibaza kandi ntuyibarize amarangamutima. Yibaze uri ku ruhande rwande noneho ari cyo twita gusengesha umwuka gusengera mu mwuka no mukuri ni iki hari nk'igihe mwa muri gusenga mana mpibirayi mana mpa y'inzu ukumva Imana yavuze ngo ni musengera abarwayi cyase mu gusengera abadamu batwite ku bantu bazi ibintu byo mu cyumba cy'amasengesho ndumva ayo makuru bayafite ukamwari muri gusengera iki Imana igahita ihindura direction iti musengera iki ngiki. Icyo nicyo bita gusengesha umwuka. Ni ukuvuga ngo icyo gihe instruction y'ikimana igwaye gusengera nicyo usengera ukavanamo your own agenda wowe icyo wari wapanze muri wowe ukaba ugishyize ku ruhande. Hariya rero Imana iri gusaba abantu ngo basenge kugira ngo ari ku ruhande rw'Uburusiya
ruhande rwa America muvanemo Ukraine Ukraine mushye ku ruhande ntagirimo hariye decision making ziri gukorwa na CIA na America donc musenge ku buryo ku ruhande rwa America no ku ruhande rwa Russia buri wese yaba sensible yaba soft yareka gukomeza umutwe wenda muri requirement Russia bwatanze 10 bukarekurame byiri ariko na America ikemera yuko izo requirement zo Russia zisinywa na Ukraine nicyo ngicyo twabaye dusengera senga wasenga ufata imyanzuro muri Ukraine no muri America byose imvange yabo ntumbaze chene dokumandoma ukikora akagwa muri dushu ubwonko bukahindukiraho gatoya bugatuma zindu akayahindura ibitekerezo ariko navuga ngo magama makeya musengere abafata imyanzuro y'ibibera muri Ukraine y'ibya Ukraine n'ababari inyuma tutabona muri America musenge kugira ngo bashyire ubwenge ku gihe babone yuko imyanzuro bari gufata iri kumara abantu babone ko imyanzuro yo kuvanga batwetse ko bira bari kuvanga abaturage bari kujya ku ntambara ngo misi ngo yarwanye ngo hari uwafa ngo bakoze ubukwe aro biriya byose ni propaganda y'abanyamerika no uburyo wo kugira ngo basige isura mbi umunyamerika ntagaruko byose babyabaye nuwa ngo media hari iri mu kazi media hari iri gukora ibikorwa bimeze nk'aho biri militaire iriya niba nabita ngo za CNN za Fox News za CBC za bimeze nko kuvuga ngo iri gukora kazi kari militaire iri gukora kazi k'igihugu kwa donc ifite bias already biravuze rero ngo nge kiretse iyo numvishe media yo mu Bushinwa cyangwa yo mu Burusiya Russia Today cyangwa se Shanghai Eye n'izindi zo muri China nibwo nizera ko mbonye amakuru ajya kubukuri ariko nazo zishobora kubona amakuru yamaze kuba korompi already so nkavuga rero ngo umukristo akora iki bazimana wowe ubanza uyibarize numara kwibaza murabizi nimero yo kwibaza ni rimwe rimwe ntaga ari ibintu byinshi ni rimwe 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 Imana umwana umwuka wera Imana data Imana umwana umwuka wera butatu bwatagatifu ukayibaza ntazagira ubabeshya ntaga Imana yihishe nta nubwo yacitse ururimi nta nubwo yananiwe kuvuga nta kare Apotre Mutabazi iracyavuga iracyayishura kugira ngo tumenye turasenga twerekeza mu cyegice Apotre Mutabazi ni ngombwa ko bisubize wihuta ni ngombwa ko nk'abanyarwanda n'ibihugu bitwegereye byacu bisengera irantamba abayikrenie n'abarusiya ni ngombwa icya mbere nuko iri kutwafekta mu buryo bw'ubukungu icya kabiri nuko umuntu w'Imana ntagasenga kubimukoraho direct gusa ahubwo asengera isi yose asengera ibihugu byose urakoze cyane none se Apotre Mutabazi buryo se ntari itorero none itorero ryo yari guterana byanga bikunda rero nimba umuntu yavuga ngo musengera amatorero yo muri Aziya yose niko Paul ajyaga yandikira amatorero ati musengere amatorero muri Aziya yose musengere amatorero muri Antiochia nuko usengeye Ukraine na niriya ntambara ariyo abanasengeye amatorero ariyo ubusa abana bo mu Rwanda hari abanyarwanda 70 batari 80 bigagaye ubusa bari kwiga mu byukuri gusenga kwacu gufite impamvu mu buryo bumwe cyangwa ubundi none se ni byiza kwenda abagabo babwiye ngo basengera birabivuga ubo iyi nahari bibazo by'intambara birageze byende ba muri bihugu byacu ngo hari amakuru mufite ko bajya bibuka gusengera ibihugu by'inama muri Afrika abanyarwanda benshi ntago biyumvamo ko gusengera intambara bibaho bumva hari ko ari ibintu bidafite n'umumaro nubikoza aba mwami Yesu bwari gusengera ibiryo mwami Yesu irifungura duhaye wibuke n'intambara iri kubera hari ya kugisenya ubwo ni kwijenda wenda cyagiye gihari ati uyibuke nayo rwose ariko abivuga ubona yuko atabikomeje ariko buri gice kwereka ko munakomeje n'ukuntu munafata imisi 3 akiyiriza kwati ngiye usengera ibiri muri kubera Ukraine ngiye gufata imisi 7 ngiye usengera ibiri kubera muri Congo Cabo Delgado nuvuga ngo abanyamasengesho byumwe ari abantu bitwa abinginzi nkuko rero mu banyamasengesho abamo n'abahanuzi haba habanuzi bari lokale haba abanuzi bahanura kawongo abona abahanuzi bahanura igihugu abona abahanuzi bahanurira ibihugu noneho nuvuga ngo ni nkako no mu binginzi no banyamasengesho intercessors haba harimo abintercessors bari kuri level iri international murakoze cyane hanyuma nari mbajije ikibazo iyo hari ibibazo bitandukanye intambara n'ibyo bigenda bigaragara ubu aba ari hariya muri amigabane muri biriya bihugu byo muri za Asia ndetse ufite na Burayi Amerika gurutuka bo ari je hari amakuru mwamufite ko nabo bajya basengera Afrika cyangwa igihugu runaka gifite ibibazo kiri enclave par la guerre hari je babasengera nabo bagira urwo hari biterwa n'urusengero n'itorero n'uburyo ryigishijwe aho nari nzi kuri uriya mukozi imana uhetse gutaha David Young Cho barabikoraga hari urusengero usanga rufite nk'abanyamasengesho 800 bahoramo banahembwa 800 bahembwa abana babo bakarya bakamara bakajya ku mashuri nta kindi bakora ari gusenga 24 hours so abo bantu rero usanga ntago basengera igihugu kimwe
Ben hiningeze kuza Uganda mbere yuko haza abanza kuza abanyamasengesho bagendana nawe 70 basaba yuko kayanja baha urusengero imistatu yose nta n'umudiakona atarwinjiramo barabanaza barasenga abo bantu bo babasenga babihemberwa okay bina batunze badakeneye kujya gukora kandi kazi kugira ngo babeho abo ngabo ntago ari buse none se ari busengera iki yega ari busengera itorero ari busengera umukozi w'Imana ari busengera igiterane ariko baranagira igihe bavuga ati eh muri gabo harimo intambara reka dusenge hari yamatora muri Uganda reka dusenge hariyo ibi nibi muri Japan reka duduza muri sengesho so nukuvuga ngo rero aho ngaho birakorwa ariko bikorwa n'ababisobanuke kandi nibo bake mwisi bikeneye ko biyongera bikeneye ko biyongera sinasoza ntababwiye igitabo ndi kwandika wenda abantu bashobora kwibaza ibyo bintu byose bikuraye kuri umukozi w'Imana ariko ngi Imana impamagara yambwiye ngo uwo niwe mpamagara wawe abasambana bafite abandi bantu bo kubabwiriza nza abantu bazi kubwiriza umusambanya gateye hana ko kanya aho kugera rero nivange mu mpamagara wabo na assignment yabo ngi hari ndi yampaye ivuga ngo nakora umurimo w'Imana ariko bikajyana na political and economical issues mu buryo bwo kuba watanga ibitekerezo cyangwa se wanabwira abantu bihuza n'icyo umwuka w'Imana ari kuvuga bihuza n'ubwenge kubera ko nanone kubwira ibihugu ibintu ntiwabivugira mu mwuka gusa ntiwagenda ngo farao ngo agiye gutera intambara nk'inka z'imina ngo wabonye cyangwa n'inzara ngo nuranyize urekeraho bisaba yuko babwira ngo ni munakora ibigega ni muhunike muzabashe kugira ndi kwandika rero igitabo kitwa ngo the big deal aho ndi kuvuga $1 trillion deal deal nini icyo ni igitabo kivuga kuri Afrika the big deal ni igitabo kivuga kuri contra nifuza cyase numva yafasha Afrika nkavuga ngo second title yakira avuga ngo the future of Africa is Japan nkuko president Macron aherutse gukoresha inama aravuga ngo the future of France is Africa none abandi barabaza ngo none se nimba the future of France is Africa si la future de la France c'est l'Afrique qu'est-ce qui est le futur de l'Afrique none ubwo nje gusubiza icyo kibazo le futur de l'Afrique c'est le Japon c'est le Japon pourquoi oh wenda undishije imbuto cyase utumye nki mvuga ibanga ry'igitabo cyanjye ariko nubundi ndivuze nta wajya kucyandika ni impani iri muri njyewe njyenyine nta washishura ntago bibaho nta nufishishura amavuta ntibibaho ni impani ndimo njyenyine njyewe njyenyine niyo nabikubwira nkabivuga ibi byose mvuze mu kiganiro abaga ngo genda nawe ubivuge wabivuga bakabona yuko washishuye ntago byavamo mu gitabo handitsemo nari ngiye kubivuga ariko nuko nambisasiye ni kintu Afrika kimwe yakora ko Afrika yafashe indi izindi decision igeze kuri decision yahindura Afrika ntiyayifata nari nshatse no kukita ngo what African leaders failed to do ndavuga nti batazabigiramo beef akajyanje kuba opposition ku bayobozi bose ba Afrika ariko nuvuga ngo twayafashe imyanzuro dufata indi dusinya amasezerano dusinya ndi nimba twarananiwe gutekereza no kubona neza ko ari umwanzuro umwe ushobora guhindura Afurika igakira ubukene bugashira tugatangira kujya tuguriza andi mahanga ntituyaguzeho ni ugufata Afurika yose tukayihurisha chemin de fer Afurika ikaba bien connecte ku buryo ikintu cyakorewe mu Rwanda ujya kugicuruza ikayiro icyakorewe mu Bushinwa cyaciye mu mazi kikaza kudo transport yo kuva mu Bushinwa ujya era Kairo ari nini cyane kuruti kuva mu Rwanda ujya Kairo uciye mu nzira ya gari ya moshi ari nacyo kintu Amerika yakoze kuko muri Amerika ukuntu ingana byarashobokaga ko wa producer muri leta iri mu ishonda ryo hepfo muri west indi leta iri muri east ruguru kujyana ibyo bicuruzwa bikaba byagera bihenze kuruta ibyavuye muri Japan cyangwa se muri China cyangwa se muri Turkey cyangwa se nahandi ariko Amerika ifite ukuntu ifungishije yose chemin de fer igendwamo n'ibicuruzwa gusa hari ama trainer adatwara abantu atwara ibicuruzwa gusa hari n'ama trainer adwara ama deshene creer hari n'ama trainer atwara ama deshesh mic so ugasanga transport baragitemuye none rero na Afrika nayo ikibazo igira mu Rwanda nkoze ibicuruzwa bya covering Afrika yose kudo transport kubivana hano byibuza mbijyana muri Cabo Delgado kandi wumva yuko nca muri Tanzania gusa nkahita mpinguka muri Cabo Delgado ushobora gusanga biraza guhenda kuruta ibyagiye guca mu mazi biturutse mu Bushinwa kudo transport na kudo production rero mu gihe cyose udashobora kwikontrola biravuze ngo ntiwanacuruza mu by'ukuri rero icyo ni ikintu reka nsoreza aho ngaho mvuge ngo icyo gitabo nzacyandika ubuntu bw'Imana nibungeraho ndi kucyandika nacyo ndi gukoraho nta ndi kwandikira mu mashini nuba ngo nta mezi abiri cyaba cyagiye hanze ariko ubuntu bw'Imana nibumbaho cyangwa isengesho yanjye nirikora neza bikajyana n'ikimana yamvuzeho
nzifuza kubivugira no rwa president byibuza batari munsi ya 41 ba Afrika kuko kubibwira umwe ntacyo byamara kuko ntago ari buzubaka yo cheme de fer nta nubwo ari uzasinya yo big deal ya $1 trillion na Japan so mu byukuri rero abantu muzasoma igitabo mureke kuri dushimire apotre mutabaza tubwiye cyane kuri izi ntambara ziri ku intambara iri kubera muri Ukraine agaragaje Burusiya impamvu ya muri Ukraine imavutanga urugero atangira za hano muri Afrika vuze byinshi cyane ariko nabasenga ndumaga makeye abasenga musenge Ukraine ive kwizima kugira ngo ntakomeza kuzana na America abasenga musenge abayobozi ba Ukraine basinduka isindwe ryari riba rimo rishire ubukomedie bubavumbukemo baturumbukemo bashiremo ibivumvuri nabyo bibasohokemo abayobozi ba Ukraine bagende basinyanye n'u Burusiya baryamye hasi mu ijambo rito ritajya kure bareke gufunga umutwe nk'abayobozi ba Ukraine kuko nta nubwo Imana bari inyuma mu ntambara yo kurwana kandi nubwo Amerika baryamye inyuma Amerika si Imana nato ntagari Imana nibave kwizima nimba banasenga abantu basenga muri Ukraine bareke kuzanamo bias basenge bumva icyo umwuka avuga basabe uko abayobozi babo bagira ubwenge basinduka isindwe rikabavamo bagafata umwanzuro muzima ariwo gusinya na Russia patre mutabaza kandi ugato mu segonda Amerika zwiho ko ivuga ngo ibyo ntibishaka mu bihugu bitandukanye ikabyanga kandi hari n'abatatinyuka kugira icyo bakora ngo Amerika itaduhitamo ibihano bigenda bihanana abanyamerika bagaha Burusiya ibihano abarusiya nabo bagize basohoye ibihano bavuga ngo natwe turabahannye izo mbaraga urabona amaherezo Burusiya bazasigarana izo mbaraga Amerika izazigumana cyangwa bose bazazigira icyo ibyo byo ni ubusesenguzi ntago ari ijwi ry'Imana ryabimbwiye ariko icyo Putin ari kurwanira kandi n'isi yose igomba kumushyigikiramo ariko mbaye umunyapolitiki aje mu gitondo nahita mbihindura kuko navuga ikiri mu nyungu z'abanyarwanda kugira ngo inkunga n'urudolari rudahagarara ariko nk'umuntu uri netire w'umusesenguzi Amerika ngo bayizi gutya njye nyizi nk'abicanye nyizi nk'abantu bamayeri n'amanyanga arenza y'inzoka akari bateri ibazo mu bihugu bitandukanye yishe abasivile miliyoni 1,200,000 muri Iraq yari yagiye ivuga ko ariho yoko yemiko ipone yica na president wabo ntazi ari ziriyo yishe 165,000 muri Syria yica 165,000 by'abasivile muri Afghanistan yica 12,500 muri Libya mu byukuri sonde criminel n'abicanye ne bani cha Kadafi n'ibindi byose so none rero icyo ngeraza kuvuga Russia cyangwa se Putin ari kurwana intambara icyo nise equilibre de pouvoir donc power balance balance de pouvoir power balance byari nakubwiye ngo Uganda yifatanyije na Congo urwanda rurobije kwifatanya na Tanzania a tout plus nuba ngo rero icyo gihe muwa muri gukora icyo bita balance of power kugira ngo atagira ubarusha imbaraga akamira abasigaye nubanga uyu mugenzi wakoze alliance nawe uhitukora indi iyo mugenzi wakoze iki nawe uhitukora kiriye hanyuma Burusiya na Amerika sasa rero hariya ikintu kigiye kuba nuko hagiye kuba balance de pouvoir habeho zaje witi nibiki byose na zaje seti nibiki ariko no Burusiya na China bwakoze icyo twita G2 G2 nuvuga ngo like G2 ariko batajya mu G2 yo mu gisirikare basivile ndabizi ntayo muzi ni ngiyizi mfite nuko nayimenye mutabimenya ariko no butasi bw'igisirikare ubwo mu Rwanda bwitwa gito so ariko mwebwe ntimwemereye kubimenya nuko nanjye nacakiranye nayo sinzi uko oya nacakiranye nayo nanjye wo hazari bagira ngo hari ikintu ndimo sabota ducakiranye basanga banyibeshye bati twari tuzi ko hari ibintu biburimo nti kare nitumenya gito nitamenya ko gito nayiba anyway iyo G2 cyangwa se G2 kugira ngo bititiranwe na G2 yo mu Rwanda ni alliance yo Burusiya na China nkuko bavuga G7 twasanga nyine ni ihugu birindwi G5 G5 ibintu nk'ibyo ngibyo ndumva rero na hindiraho ngo nkavuga ngo abanyamasengesho dukeneye kugira ngo tugire namakuru ahagije ibyo dusengera tugire n'ubwenge bw'uko bikora tureke gusengera ibintu gusa nk'urugero tutazasenga isengesho nk'iryo Yosuwa yasenze nk'ukabyaramo uzi ko yarajya gusengera ngo bakteri itera sida nikire uko ubizo sida iterwa na bakteri si virus yarasenze aravuga ngo izuba nirihagarare ngo n'ukwezi guhagarare kandi izuba ntago rigenda ahubwo ratere turundi so ariko ntago byabuje yuko nyine iryo zuba rihagarara ariko icyo gihe Imana yahagaritse rotation yise rotation iyo rero utazi wende education uko ikora basenga mana turasenze kugira ngo uburezi bw'u Rwanda ubugire bwiza utugire abana bige neza bagira ubumenyi bagira ubuhanga budasanzwe no
sengera makuri kuri umuntu ugomba kubanza kumenya systeme ya education uko ifunctiona none ukamenya kiri busengere ndasengera bari muse ndasengera wenda se ibi amakurikulum na qualification na niveau ibintu bitandukanye iyo uzuka ibintu bikora umenya nibyo usengera nicyo narishatse ngo kuvuga ndumva ricyo nawe ubwo rero utazi kuri kuri umucyase structure yuko iby'intambara na madrid international bikorana no gusengera ibihugu birakugora kuko ntubuzi iyo byerekera gusa umunyamwuka iteka Imana yamuhaye amakuru ibasha kumbwira ngo gusenga sengera ubuyobozi bwa Ukraine ushyire mu gaciro bityo basinyane ntago bimusaba ko afite ubumenyi bwinshi cyane ariko naje gusanga Imana idahiyerekwa ry'ibintu by'ibihugu umuntu udasobanukiwe igihugu niyo mpamvu nafite ubumenyi kuri ibyo wowe ntago byakunda urakoze cyane apotre turagushimiye cyane kuri ikiganiro habaye mu mucyo kuko ntago ngomba gusaba nk'urugero Imana ishaka kuma message igenewe abantu ba Facebook WhatsApp na za societe za Google yabiha umuntu wize IT iyo message yashaka umuntu usenga ariko wizeho na ka IT kugira ngo nujya no kubabwira kugira ngo nujya no kubabwira ubu umenye no kubabwira diode cyase ubwo ntago nzi bibabera muri IT babo byumvise abasenga rumva ko bari mu byiciro nakoze cyane ndagushimiye turagushimiye cyane mu Kwizera Yesu TV namwe ndabashimiye abantu dusenga tunige kumuhanuzi n'ibyatuma utagira doktora kumuhanuzi n'ibituma udasoma wiyungura ubumenyi tuba abantu basirimutse babahanga bafite umumenyi butandukanye bafite amakuru atandukanye information zitandukanye noneho kandi banafite umwuka w'Imana muri bo arakoza apotre Mutabazi nanjye mbashimire ndi Clement bajyemba mwagize neza kubana natwe nakagaruka azongera duhe ubundi bumenyi butandukanye na kiriya gitabo cyo kuvuga kuntu Afurika nayo igomba ifite ngo umuntu ifite ikindi gihugu kizayifata tuzavuga uruhare abanyamasengesho n'abakorokore bakwiye kugira muri iryo zamuka rya Afurika niko bimeze nuko bimeze tuzabigarukaho nanone tuzagutumira nanone nabyo tugira icyo tubivugaho bashimire mugire ibihe byiza kandi tubibwire ko tubakunda kandi tubibutse ko hano turi ari kuri Desire Hotel Desire Resort Hotel ari uturi hano iyo ugeze mu kabuga ka Nyarutarama uhitufata mu kuboko kw'iburyo agahanda ka mbere rwose ugahita werekera aho bita gacuriro metero nkeya zitarenze 300-200 urayibona inyubako iri iburyo bwawe ifite ibara rijya kuba iroze ricuyutse aho ngaho uzahabona ibintu bitandukanye piscine spa cyangwa se massage n'ubu n'ibindi bintu bitandukanye conference room ari ibintu byinshi muzaze kuri reception mu babaze sare z'amakwe amakwe arahakorerwa amanama atandukanye ibindi nyiramatwi cyase nyiribikorwa nyirama projet abwirwa bike ibindi akajya kureba manager murakoze cyane turagushimiye kandi namwe ko bitwashimire mukoze bane natwe rwose bihe byiza uko bakoze kumbi ikibazo ikigano kuberako iyo ndi kuvuga politique numva indimi zirimo zimano kubona genze ifatafata cyane uko ari umuhamagaro wanje urakoze cyane nange ndagushimiye ko wasubije naba bose bagize ya ouverture bahiri cyo bungutse kigari cyane kandi kinini ibihe byiza kuri mwese turabakunda ciao ciao.